election kuko ikipe ya Rayon Sports yamaze gutangaza ku munsi w'ejo ko yagiye uyu munsi rero byari buze kuba nuvuga ngo yanditse ayo magambo arangije ahita anashyiraho n'ifoto ya Bizimana ikihani ni iki ni uko ku rubuga rwa Rayon Sports iyo bita official Rayon Sports ni urubuga rwayo ikoresha banditse ngo Yannick Bizimana ni umukinnyi wa Rayon Sports ati kugeza mu mwaka w'imikino wa 2020-2021 nta masezerano amugurisha yigeze abaho nk'uko bamwe mu banyamakuru babitangaje hagize ikipe imwifuza yakwegera ubuyobozi bwa Rayon Sports gutyo niko byari bimeze ku munsi w'ejo ariko ni seri ko abantu bari kubyumva Yannick Bizimana Comment se fait-je déjà voir les candidats de tweet à rien sport. Comment se fait-je de voir les tweets à la naïvogne? Bavoga déjà vite à suivre ou à Mazekuja, Michipe à Perezida wa Rayon Sports yaje kuba abikonfirima aravuga ati
kubufatanye rwose gusa nibaza umubano wa Peri na Rayon Sports.